Do uri gufata amaselfie uryamanye n'umukobwa wambaye ubusa. Urumva ari bwo bugabo ufite? Umuntu w'umugabo, usibye kuri ikigoryi mu mutwe, warangiza ibintu by'ubugoryi wirirwamo, nguje kubikoresha ngo urangize umugabo wa Aga. Ninde wabwiye ko njyewe ni Aga? Niyo ubusa bwe bwajya hanze, nta kintu na kimwe gishobora kuntandukanya n'umugabo wanjye. Aho muribeshya cyane. Nyuma y'uko wowe ubwawe aba wita ngo muri gukorana, ngo murishaka kwishyura umwana 500, muyavuye mugeza kuri 700. Ndamuzi gutya, naramwiboneye. Yitwa Ono, aba no kuri TikTok, abakobwa benshi bagenzi be baramuzi, ni n'umustar. Ibimogi munywa. Ibi bino biganiro mbonye se kapiteni yakoze, bro? Yego, kuko hari bari kuvuga ngo waga yaguteye inda. Inde sinde? Ubwo abo bantu, man, buriya Paul ni ubuscammer, ari kubeshya. Ubwo sinahuriye he nawe? Ngenda ndashaka ngo nsobanurire abantu abantu babiri inyuma bashatse kukwishyura, kuko chat zose hano warazimpaye, nicyo cyiza, ndaza kubishyira. Zuzu, buretse wikwivuna. Zuzu Sirimu Jesus. Kambere kandi ndigeze, dore inda y'impanga, indi imaze amezi 3. Nande? Nabibonye nanjye, kuko Regis ni n'inshuti yanjye, twavuganaga kuko twaranahuye, of course, na kenshi. Ahubwo sinzi impamvu umuniga bino bintu byose erega yanapuritinze, nta soni. Uzi ko umuniga ari igicucu se? Mwigiriye app ngo amashyari, banyishyura 500,000, bagera no kuri 700. Ahubwo si kutamwe nkweca. Iyi ni ibaruwa itumira umugabo wawe Aga, bamujyana mu gihugu cya Norvège, aho agomba kujya kubana n'umugore umutwitiye abana be b'imfura babiri b'impanga. Zimpaye se? Nazo wazimpaye, nazo turazi. Bya Regis. Mubwire bro, ino showbiz nta formule igira, kandi iyo uhemutse iteka ryose bigomba kurangira nawe uhemukiwe. Uzi impamvu se? Maze kubibona ku bantu benshi rero cyane, nakubwira. Miki, turabinginze, turabakunda, tubabwiye nk'abantu babakunda rwose. Turifuza kubona muvuga ibintu byiza bishobora no kuzagira akamaro abana bacu, kandi Imana ibaha imigisha cyane. Reka dushime Imana. Data mutanga bugingo, turagushima cyane, turaguhimbaje. Urakoze Uwiteka Mana yacu kuba tubashije kuvugira hano hantu. Gushimiye ku bwa Godfather, gushimiye ku bwa Miki, gushimiye ku bwa Regis. Muri aka kanya nsabye ubushobozi bwawe kugira ngo bumanuke, buzane urukundo rudasanzwe kuri bene data. Izi nyenyeri Abanyarwanda bakeneye ko zimurika, zimurika heza, zitanga icyizere mu izina rya Yesu Kirisito. Mana yacu, nsengeye Godfather nawe, ukomeza umugire neza kuri platform ahuza abantu bakabasha kuvuga batikanga, kandi bagahuza n'abandi abari baratanye, bagahura bakongera gukundana. Ni nako nsabye kugira ngo Mana, uyu munsi wa none izi saga za Regis na Miki zihagarare mu izina rya Yesu Kirisito, kandi imbabazi zawe zimanuke kubw'imbaraga zawe. Urakoze Mana yacu, komeza ubagirire neza. Bisabye nizeye izina rya Yesu Kirisito umucunguzi wacu, amen. Miki, Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane cyane, Papa Edi Kamoso. Igihe kizagera ngo utumire tuganire. Yego. Bitari uyu munsi. Reka mbashimire. So Miki, wakoze, ukuri kugiye hanze. Ijambo riruta byose ni uko uyu mwana bavuga ko ari yatewe inda, avuze ko adatwite. Kandi ibi bintu ngewe nakomeje kubitega amatwi, hari aho byageze bavuga ko ari prank bari gutegura. Ngewe n'ibizi prank Miki zibinjiriza, mukaba mubona maybe aricyo zisupportinga ku bikorwa byanyu bya buri munsi, ngo dufata gufata iminota cyangwa amasaha 2 hano nkaza nkabatwikira, ntacyo bintwaye. Ariko niba nabyo Reka ibyo bintu ari nkubwire mbere yuko amatiku ngenda. arangire. Reka nkubwire mbere yuko ngenda, ndaha imbere y'Imana ishobora byose ko ibi bintu atari prank. Bari abana, nta prank twakorana nabo, niko kuri. Ngiye pasita mwemereye yuko barekera nibongera kugarura Aga nibwo bitari bukunde. Ibyo bamubeshyeye birahagije. Icyiza nuko ukuri kugiye hanze, barekere. Kuru ntumbaze ukuntu, ahubwo nagiye kubona mbona mushyizeho ngo ndi kumwe n'umukobwa kandi ari umuniga. Hari nyine n'ibintu by'amatiku by'abakobwa ntabwo mba nshaka kubizamo. Kandi wakoze ikiganiro kibaga Aga ko yateye umukobwa inda y'impanga. Man, biriya nyine uko nabishyize hariya hanze niko biri, kandi hari n'ibindi birenze biriya wenda tutavugira, bitaza n'imbere y'abantu, kuko hari abantu bahita bajya muri So ni ukuvuga ngo bitaza n'imbere y'abantu, kuko hari abantu bahita bajya muri So ni ukuvuga ngo Regi biboro. Yego. Ni uko umugabo we atajya imbere ngo abivuge kuko nta kimwaro. Niyo Ako mpamvu umwanya wo mana kuzana yanjye, mituweli Captain, kuzana Captain, wari kuzana ntutume dukora Aga. ikindi kiganiro. Webwira Aga. Aga abikubwire. Kandi ikosa ritoya riri buze kungaruramo, baratuma n'ibindi mfite ahubwo nabitse, buriya mba nagize akabanga. Umva, ngwino ubivuge, ngwino ubivuge. Urumva? Yego. Ntabwo ngenda umuntu ukunda kuza mu matiku na Miki, mba nifuza ko yubaka. Ntabwo ari uburyarya se no kwigira umwana mwiza, ariko byibuze Imana iborohereza. Yeah. Yeah, so ni ukuvuga ngo hari byinshi okay, wowe urahamya ko uyu mwana w'umukobwa atwite inda ya Aga, ya Gapromota? None se kariya karongo k'umukara uvuze ngo ubonye, barakanyoherereje? Umusenzi ari kunyuma. Akarongo k'umukara. Urahari gaceza, ahubwo Ari ngwino kuri hano. live, ari kuri live, Godfather. Babarira uzamu. Ari kuri live. Kariya karongo banyurije screenshot, batuma nza kuri live, ntabwo nari nareba. Babarira uzamuke umusa, babarira uzamuke gatoya, kuko hano hari kuzamo amayeko menshi cyane. Ihangane. Amasegonda make ya kapiteni, amasegonda make, kuko hari kuzamo amayeko, bro, ntabwo abantu bari kukumva. Reka nkubwire, Godfather, reka nkubwire. Zamuka utange point, uhita ugenda, kuko man hari kuzamo amayeko, ntabwo abantu Nyine nkubwire ijambo, umva nkubwire Niba uri ijambo. kuri live, ni njye uri kukumva njyenyine, kandi niba uri kuri live urabona bari kuvuga ngo ntabwo bari kukumva neza. Wambaye ukazamuka nk'amasegonda 30 yonyine. None se reka nkubwire ijambo rimwe, sibyo? Batari kukumva ase waje kuri live. Urifuza gufungisha abantu kano kanya? Ntawe ufungwa, man, witera abantu ubwoba. N'uwo mwuka uri kumva. Hanyuma iterabwoba risubizana. Yego. Ntabwo yaba akiwufite, kuko namuha proof zirenze izo namuhaye, kandi ntabwo aribyo nifuza gusenya urugo rw'abandi. Ote shyiraho umucyo, kuko uno ari hano warabihakana. Ni gute muvuga ko umuntu atwite, we nyiri ubwite abihakana? Ntabwo na biriya navuze ko ntari kubitangaza, kuko uno ni inshuti yanjye. Ah, niwe moderator wanjye wa TikTok, uri kumva? Ariko nawe twabishyizeho umucyo, byanarangiye, ntabwo nshaka kugira ikindi kintu nongera kubivugaho. Navuze ngo Imana ibafashe babane neza. Kandi umaze gushyiramo urugo umuriro. Ntabwo mwite we Regis. Ko nyiri ubwite ahakana ko adatwite, ngita Ntabwo mwite, bro. Ndapfuye. Oh, Imana igufashe, Imana igufashe. Igitangaje, Regis ari kuvuga ngo ndatwite, akavuga ngo nwite Aga, nawe bakavuga ngo naryamanye na Regis. Regi warayinteye, ko bari kuvuga nawe ngo bafite video turi kumwe. Bababwiye we niba uzi ko twaryamanye, babwiye ko bari kubivuga. Oya, kuba mwararyamanye, mwararyamanye, kuko Reka moderator reka. ntabwo ari kuza mu Rwanda ngo ureke kumurongora. Nababwire nako Godfather, nababwire. Bari kubeshya Regis, bari kumubeshyera, nanjye bakambeshyera. Okay, urakoze, Regi. Urakoze. Okay, nyita uno. Iyo nda ni iyande? Gadifa, njyewe bagende scrolling na video zanjye, niba indi izavukira imyaka 7 ntabwo mbizi. Nsanzwe mfite inda nini n'ubundi bisanzwe, ni kuri andemwe. Man, nkwereke video ya 2021 ari kuri yameze, mfite inda nini. Muretse gato. N'ubundi. Muretse gato, uretse gato, wahuye na Regis? Ntimwahuye? Regis twarahuye. Wamusanze iwe mu rugo? Wapi, namusanze kuri set, ahantu bari bagiye gushutingira, we n'uriya Queen. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi bintu ngiye ntabwo ngiye mbikunda. Regis yaragucumise, ibyo byemere, genda gake mu Ariko gato ya Miki. Gadifa, ese reka nkubwire. Uretse gato, uretse gato. Reka nanjye ndarapa ibya sirimu, mbese se kuri Bidara bimpe, reba hano. Uri oya, reka mbikwereke nawe. Banyarwanda, Banyarwandakazi, murebe. Twarabonanye, of course, ni inshuti Uretse yanjye. gato. Duhorera navuze ngo nari majwi. J'ai besoin de toi dans Si ubushake bwanjye guhura n'inshuti yanjye. Guhura nawe ni ikintu. Uretse gato, Regis atubwiye ngo iki? Ko mutigeze mubonana, ko ahubwo Oya, iyi aravuze video ngo uretse gato. twarahuye sha, aravuze ngo twarahuye. Arangiza, uretse gato, atubwira ko ahubwo ngo video yagaragaye na screenshot, ngo yari ari kumwe n'umushuti we kuri video call. Iyi ni video call, aha mwari muri kunywa ibisindisha. Aho ngaho ni mu rugo rwa Regis. Game over, are you sure? Ni mu rugo rwa Regis, njye Uyu ndabizi. muntu uri kubishimangira ni uwari umugore wa Regis mu bihe bya kera, haleluya. Ntabwo nari umugore, ariko ni mu rugo rwa Regis. Nyitaho nawe aho arakiwe. Uretse gato, uretse gato, uretse gato, aha, uretse gato, aha ngaha mwari muri hehe, nyita uno? Nasanze bari gushutinga we na Queen, hari n'indi video ndi kumwe nawe Aha na ni Queen. Kwa Nuza, ntabwo mbizi niba ariho Regis aba, ariko niho nabasanze bari gushutingira. Umva ye, umva ye, ahangaha uretse gato. Ahangaha Niba uravuga. ari iwe ntabwo mbizi, njye nagiyeho bari gushutinga kuko Ariko yari se wa inshuti kigoryi yanjye. wavuze ko ari AI kugira ngo bikuveho, uvuga ko ari AI kuko uretse gato mu kanya tubwiye ko ngo wabasanze kuri set, ngo none ngo Nyine nasanze ariho bari gushutingira, ntabwo nzi neza ko ari mu rugo rwa Genda Regis. gake. Lipstick yawe hano yagiye he? Ko ndaba bazikuyeho ku munwa? Ninde wazikuyeho? Ninde waziriye? Ninde Ni wakuyeho? umugabo wanjye twari turi kumwe aho ngaho, najyanye na Uretse chéri gato. wanjye aho ngaho. Ndabaza hano, uretse gato, ndakubaza. Mu kanya uratubeshye ngo ntabwo wamusanze, ngo wagiye muri lipstick, ngo wamusanze kuri set. Genda gato, genda gato. Regis, zamuka hano. Umusa, zamuka hano. Regis bari kumubeshyera. Ntabwo bari kumubeshyera, ntabwo bari kumubeshyera. Tugende gake. Ahangaha urabona ko uri kunyumva, uri kwa Regis we mu rugo. Ntabwo mbizi niba ari we mu rugo. Ako se uri ikigoryi ku ruhe rwego, ku buryo umuntu yaguhaye adresse ntabwo ko ari we mu rugo cyangwa atari we mu rugo? Ndakubaza, aha bari muri shoot cyangwa mwari muri kwenjoyinga, muri kurya ubuzima n'inzoga muri kunywa? Ikintu nzi kimwe ni uko bankoresheje Sirimu Jesus na Zuzu, niko bari gukoresha Regis. Regis ndi sure neza ko ibi bintu yabigiyemo atabizi, azi ngo ari kwihorera, ariko nta kintu na kimwe bamuhaye cy'ukuri. Reka ndarape Sirimu Jesus uburyo namubwiye akansaba n'imbabazi. Bizane. Ibindi. Guys, mutapinge screen, mutapinge screen mbere yo Jyamo, jya ishyira screen urebe. Ni Sirimu Jesus, naramwandikiye, reka mbigusomere, uri kumva? Hi man, reka nkubwire Sirimu, uri umugabo, urubatse, utunze umuryango wawe, ariko ubu nawe mvuze ko nsigaye nkufata nk'umuntu ntamenya ibyo uri mu man. Ibaze nyine kuba nawe usigaye urinjajwa man, mu matiku, umutima mubi wo gusenya. Ayiwe, burya nukunda umuntu ntuzatume ahinduka, ahubwo uzamuhindure mwiza. Ubu bose bagushizeho kubera ubugambanyi muhagaze, haha. Gusa muribeshya, kubana neza nibyo birenze. Uri kumva? Shyiramo maze mbigusomere. Kubana neza nibyo birenze, kubana neza nibyo birenze. Kuba isnitch mukagira amashyari, wapi. Mushaka gusenya no kudashimishwa n'iterambere ry'abandi, ni ubu bw'amani. Mwiyubahe. Wagerageje gusenya ngo Miki mumugire fo kuri Aga, none ubu ni Aga wateye inda. Hi, I am sorry, sinkunda ibi bintu. Ese ubundi bibarya hehe? Wagiye wigisha iyo mbwakazi yawe man, ko biriya ndi umusazi, ko nabata hanze. Nubwo namubwiye si Sirimu Jesus si account, kambereke nayo nimero Zuzu yahakanaga ngo ntabwo ari iye. Reba, sinzi uko se ndabigenza gute kugira nimero igaragare ko ari iya Zuzu byanyabyo, ari nayo akoresha n'ubu, ari nayo yaguhayeho ibyo bintu. Eba aragiye abeshye Aga, agiye no kuri Regisi, ngo Regisi ngo nawe ngo bafite video, ngo nawe kubera iki babeshya? Ni ukuvuga ngo ahangaha ubundi nyirabayazana w'ibi bintu, umuntu uri inyuma y'ibintu byose, nyirabayazana w'ibi bintu ni nyita uno wagiye i Kigali akarongora umuhungu urenze umwe. Icyo ni kimwe. Si ubushake bwanjye se? Hari ako mba nabatiye nuko numva bari kungira Iyo, nabi. iyo. Bari kubeshyera Regisi, bari kubeshyera Aga. Ipfa. Garura ya video mbanze nyisobanure, niyo nje gusobanura ubundi. Garura ya Iyi video umaze kurya umwana, dore ariko Imana irihangana, ariko ngira ngo bavuga ngo muri ibitangaza. Iyi video ngiyi hano. Igarure, igarure, igarure. Aha twagiye, give me a second. Yeah. Guys, mutapinge screen, mutapinge ninkina video baramvano. Mwatapize, mwamasemwe, mwatapize ubu bamvano, bafungira konti kubera aya matiku. Mwatapize screen ntibankureho, mwatapize screen ntibankureho. Ndakwifata ukumbure utazansiga. Ahangaha urabona ko wari umaze gusambana, urabona ko utunwa twawe tworoshye, ko umaze kuduhereza Miki. Ubu rese urebe noneho, murebe iminwa, dore iminwa, murebe iminwa ya Regisi hano mu rugo mu ntebe. Dore murebe iminwa ya Regisi, muyirebe ku munsi wamaze gusambana. Navuga. Biragaragara. Uretse gato. Navuga. Uretse gato, uretse, dore iminwa y'umuntu. Ah. Ndapfuye, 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 ndapfuye. Reka nze nkubwire Regisi ko ikosa ryabayeho ni ugufata Reka mvuge, abakobwa reka mvuge. ni ukuvuga abakobwa nk'aba Reka ngaba mvuge ni akantu gutyo turi gatoya. kumwe. Okay, so iyi video ngaho yisobanure, aha ni hehe, Musa? Ahangaha niho, ahangaha ni mu rugo, ni naho twaba turi gukinira, sibyo? Ndapfuye. Ku bantu Uyu mwana bareba araje gufata role. Nyine banza wumve, ku bantu bareba video zanjye, umupira ndawukinana, ntabwo ari style nambara ngiye guhura n'abakobwa, sibyo? Hano twari turi gukina na Queen, yari ahari. Kubera iki muri Arambwira ashaka kubera iki muri video muri ashaka babiri kuza gusa? Dukinira, anansaba gufata video na Queen, yari yicaye hirya, arabyemeza, arabyemera ko Ko bayifata. Tutigeze tuyimubonamo, hari video y'abantu babiri Inde? mu nzu. Oya, we yansabye kumfata video. Nyiguhe, reka. Afite Nyiguhe video n'indi. ndi kumwe na Queen na Regis, reka None se mbiguhe. urumva naba ndi kukubeshya, bro? Yiza yiza. Narije gusobanura ibyo video. Tanze mve hano. Ntabwo umupira nyine ari we cyangwe, bro. Okay, Ahubwo uretse nuko gato wenda rero abantu baba uretse ukiri aho ngaho, uretse gato Regis, ukiri aha, nguyu nyita uno warahamya ko ntabwo yigeze atwita, unyumve neza cyane, ndetse ko n'iriya nda ari ikinyoma. Wowe urashingira kuki nyir'ubwite avuga ko adatwite, wowe ukavuga ko atwite? Reka ncomeke telefone nkwereke. Waco. Nakubwiye ngo Mutapinge screen, mutapinge ncomeke screen. Ninguha ibintu birenze bibiri, hari abantu babiri uri buze guhita utangira kujya gusura hano hirya i Nyamirambo muri gereza ya Kigali. Bimpe. Niba ibyo bintu ari byo mushaka ko dukora, mumpe Yimpe. amasegonda mbitekerezo, mbanze mbaze n'umujyanama wawe. Oya, bikore nta ngo abaze umunyamategeko, ahubwo we nadusobanuriye kuri aya majwi nadusodo. Regis ni gutya atesha umi, ntabwo yagaruka. Reka turebe aragaruka, reka turebe. Simbikwibwiriye se, ntabwo yagaruka kuko ntabyo Niko afite. DJ Slim nyuma yo gufata ibiganiro.